Twari twaraciwe uradukiza ingobe wabyaye umutabazi dukunde dushime dukuze Mariya dukunde dushime dukuze Mariya turwane bose mubyeyi mwiza tuzabone kuza kubana nawe dukunde dushime dukuze Mariya dukunde dushime dukuze Mariya mu bihugu byose ubatabare. Bana banjye nimugire amahoro. Bana banjye nimugire amahoro. Bana banjye nimugire amahoro. Mbagendereye muri aya masaha ndi umwamikazi w'u Rwanda. Mbagendereye muri aya masaha ndi kumwe n'umurwanyi wanyu Marayika Mikayire Mutagatifu. Ndi kumwe n'umwana wanjye tudatandukana. Tuzanwe no kubaha amahoro. Tuzanye na Mikayire Mutagatifu mwahaweho umumarayika ubarwanira intambara za hano mu isi. Nanjye nkiri mu isi niwe wandwaniriye mu ntambara zitandukanye nagendaga nyuramo zose. Bana banjye namwe mwaramuhawe kugira ngo abafashe kurwana intambara munyuramo z'ubukristo hano munsi. Bana banjye mujye mumwiyambaza cyane kandi mumutege amatwi, azabafasha muri byinshi kuko Imana Data yamwohereje hano munsi by'umwihariko. Kugira ngo afashe abakristu, afashe abana b'Imana mwese. Bana banjye, ndabahamagarira gushyira mu nzu zanyu ububasha bw'ishusho rye, yaba aho mutegurira amafunguro yanyu, yaba mu bwiherero bwanyu, yaba mu byumba byanyu, cyane cyane mu byumba muraramo. Ibyo ndabibasabye kuko umwanzi shitani yakajije umurego wo kunyaga abanjye ibyo nabahaye. Bana banjye, nimwambare umudari we mutagatifu, ntimugaterwe isoni no kwambara ibikoresho byacu bitagatifu. Bana banjye, nimube abahamya b'ukwemera kwanyu, kandi mube abahamya mushize amanga. Nimwambare umusaraba mutagatifu, kugira ngo uwo musaraba watsinze, uwo musaraba w'ikuzo, ubarinde ibibi byose. Bana banjye, nongeye kubabwira ko ndi umubyeyi ugaba inema zose, kandi nzigabira abanjye bose, ndetse na bariya batankunda, bariya banyumva bakabihirwa. Nabo ndi umubyeyi wabo kandi mbagabira inema zanjye. Ntawe ndobanura ko mwese narabahawe. Bana banjye, dore urugamba ruraremye hano munsi. Amashitani yahagurutse kandi yarahagurutse kugira ngo abateze ibyago byinshi, kugira ngo abateze amakuba menshi, kugira ngo abateze impanuka nyinshi, kugira ngo abashwanishe mu miryango, kugira ngo babe mu macakubiri, cyane cyane abagabo n'abagore, mu miryango itandukanye. Yarahagurutse, namwe nimuhaguruke murwane, kandi murwanishe intwaro twabahaye ariyo Rozari Ntagatifu. Bana banjye, muri mwe ko harimo abafite ubute bwo kuvuga Rozari, muzarwanirwa n'iki? Muzatsinda mukoresheje iki? Nimugire ubunebwe bwo kuvuga Rozari cyangwa kuyirangiza. Bana banjye, mufatirize ku gishura cyanjye gitagatifu, kugira ngo mbagabire inema zanjye abafite ubunebwe. Mumenye ko ari Sekibi wabinjiranye, nimubutsinde. Nimutsinde ubunebwe, nimutsinde ubunebwe, nimutsinde ubunebwe. Ntimukarare mutavuze Rozari bana banjye, kuko niyo ngabo ibakingira. Bana banjye, ndi umubyeyi wanyu, ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda. Ubutumwa tubagezaho ni ubutumwa twageneye isi yose, bana banjye. Kandi dore isaha irageze, kuko bwamaze kumvikana mu mpande zose z'isi. Ijwi ryacu ryamaze kumvikana mu mpande zose z'isi, ndetse n'abera bawutega amatwi. Bana banjye, nimukomeze musenge, mube mu murongo mwiza, muhagarare gitwari, ntimugasubire inyuma. Dore iteka ndi rwagati muri mwe. Kandi iyo munyitabye karame, ndaza nkabana namwe mu isengesho, nkabatsindira umwanzi Sekibi uhora bashaka kubabuza amahoro, ubatesha kwakira inema zanjye. Bana banjye, ndi umubyeyi wa Kiliziya kandi nkaba umubyeyi w'abasaserdoti n'abiyeguriye Imana. Bana banjye, ndi umubyeyi utabara abakristu, ndi umubyeyi w'abakristu mwese. Bana banjye, intangiriro ya muntu n'iherezo rya muntu. Ese hari umenya intangiriro ye? Hari umenya se iherezo rye? Byose nimubibona. Mubibona gutyo, byabasuriyeho cyangwa byabuzurijweho. Bana banjye, ese hari ugena uko avuka? Ese hari uwigenera uko azarangiza ubuzima bwe hano munsi? Ibyo byose mubitekereje neza, mwabana n'Imana mu mahoro, mu bwiyoroshye, mu kwicisha bugufi no mu rukundo rwinshi. Bana banjye, nabahaye umurimo utoroshye wo gusabira isi, wo gusabira Kiliziya, musabira abahabye bose kugira ngo bagarukire Imana, kandi musaba kugira ngo isi igire amahoro. Ese buri wese yisuzumye yasanga ko uwo murimo nabahaye awukomeyeho cyangwa arasirita ibirenge? Bana banjye, nongeye kuza kwishimira intsinzi yacu kuri mutima. Urukundo rw'Imana rureshya bose kandi rukaramira bose. Bana banjye, dore amahoro ya Kristo yasesekaye kuri we, mwahorana ibyishimo. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, muhaye umugisha. Namwe mwarakoze kumfasha, kandi ntimugahagarike isengesho twabasabye gukora, muhore mwibuka kandi muzirikana, kuko umwanzi ahora arekereje, umwanzi ahora ashaka kumujyana mu bishuko bitandukanye kugira ngo twitaze burundu. Niyo mpamvu nkomeje kubasaba kumuheka mu isengesho ryanyu rya buri munsi, kuko ni intore yanjye. Mwana wanjye yamusize amavuta, yamusize amavuta mu banga, yamusize amavuta mu biganza, ni intore yanjye. Ndetse no mu birenge bye yamusize amavuta. Dore mwambitse inkweto nshya azambara mu gihe cy'ubunyereri. Bana banjye, nguyu yaratambutse agiye mu butumwa. Bana banjye, nimugire ishyari. Bana banjye, nimugire ishyari. Ibyo byose abikomora ko babana. Amarira ye, imiborogo ye yageze ku Mana. Aka kanya muhanaguye amarira yose yasutse, ntabwo azongera kurira ukundi. Bana banjye, Imana niyo itora kandi niyo igenera muntu igikwiye. Ntawe umenya iherezo rye, nta n'umenya iherezo ry'ubutumwa bwe uretse Imana yonyine. Niyo mpamvu buri kanya, buri munsi, muhora muri kuvugururwamo ingabire ntagatifu, inema ntagatifu zibafasha gutera intambwe mu bukristu bwanyu. Uyu munsi waba uri iki, ariko ejo Imana yabishaka ukaba ikindi. Niyo mpamvu mbasabye kwirinda guca urubanza, mbasabye kwirinda guca urubanza, mbasabye kwirinda guca urubanza murucira muntu, kuko Imana yonyine niyo mucamanza, kuko ariyo musomyi w'imitima yanyu. Uwaguye mu cyaha cyo guca urubanza niyicuze kandi ariyumva, asabe imbabazi umwana wanjye Yesu Kristo, aramubabarira. Nabuzwa n'iki kugushimira Nyagasani? Reka nkuririmbire indirimbo ikwizihiye, nzahora nkwamamaza. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, mufate Bibiliya zanyu mubumbure mbahe ifunguro. Reka tugushimire ukwiye gushimirwa, ukwiye rwose ibisingizo, uragahorana ikuzo, nzahora nkwamamaza. Irukiro yacu turagushimira, ubu turakuvuga ibigwi, Uwiteka uturi bugufi, nzahora nkwamamaza. Nabuzwa n'iki kugushimira Nyagasani? Reka nkuririmbire indirimbo ikwizihiye, nzahora nkwamamaza. Tumaze guhabwa inema ntagatifu. Bana banjye, mujye mukunda kubabazwa n'ibyaha byanyu kandi mubyicuze. Imibabaro mugirira hano munsi ntikabapfire ubusa, kandi mujye mwihanganira byose. Igihe mubabaye muhamagare, nze mbafashe kwihangana no kwakira imisaraba yanyu. Bana banjye, bana banjye, iyo wihanganiye umubabaro ukuviramo umukiro. Iyo wihanganiye imibabaro, bana banjye, ukubiviramo impongano z'ibyaha byawe, kandi ukakuviramo kugabanyirizwa ibihano byo muri purugatori. Niyo mpamvu mbasabye kwakira imisaraba yanyu no kwihanganira imibabaro yanyu, kugira ngo bana banjye muyironkemo inema nyinshi zibafasha mu bukristu bwanyu. Bana banjye, dore abayobozi b'ibihugu bitandukanye, bana banjye baguye mu rwobo, bari guteza intambara hirya no hino, Barakurura bishyira imitungo y'abo bashinzwe, baguye amada yabo, ntibashaka kugira n'umwe bahereza. Ibyo byose ni ibimbabaza, kuko umwana w'umuntu arenganye kandi arenganyijwe n'uwo namushinze kugira ngo amufashe. Bana banjye, mukomeze musabire Kiliziya n'abayigize bose, kugira ngo amahoro ayiganzemo, ituze riyiganzemo, ubugambanyi bushire burundu, maze umwana wanjye ayivugurure koko, agire abayirimo bose bashyashya, abaha umutima mushya, abaha umutima wumva kandi wakira byose. Bana banjye, dore ubugambanyi bwabaye bwinshi kandi bumaze kuba bwinshi, bwahereye ku cyicaro cya Kiliziya. Bana banjye, nongeye kubashishikariza gukomera ku masezerano yanyu ndetse no gusubira mu masezerano yanyu, cyane cyane gusubira amasezerano mwagiranye n'Imana muri batisimu. Bana banjye, musubiremo aya magambo: nanze shitani n'imihango yayo yose, nanze shitani n'ibyo idushukisha byose, nanze shitani n'imihango yayo yose. Nemera Imana Data, Umuremyi w'ijuru n'isi, Se wa Yezu Kristo wacunguye muntu. Nemera Yezu Kristo, umwana w'ikinege w'Imana. Nemera Roho Mutagatifu Muhoza. Nemera Umubyeyi Bikira Mariya utasamana icyaha. Nemera ubusugi bwe butagatifu. Nemera Imana imwe mu bamarayika n'abatagatifu bayo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Dum Kristo, Dua Yesu, uko nasezeranye mbatizwa, none ndakomeza kumwemera. Bana banjye, mvuguruye amasezerano mwagiranye n'Imana muri batisimu kuri iyi saha. Nimwishime kandi munezerwe. Na bariya abavandimwe banyu bakoze urugendo, nabo mbagezeho kandi mbahaye umugisha, kuko muri kumwe ku mutima. Bana banjye, bana banjye, mbashyize mu gishura cyanjye gitagatifu. Mube maso kandi musenge, mube maso kandi musenge, mube maso kandi musenge, kugira ngo mutava mu bishuko. Mwamikazi w'isi, Mwamikazi w'ijuru, Mwamikazi w'abamarayika, Mwamikazi w'abatagatifu, ngwino Mariya, ngwino Mariya, ngwino Mariya. Twigishe gusenga mama, twigishe kunyura Imana, twigishe kuyikunda Mariya, duhora iteka turi kumwe nawe. Ngwino Mariya, ngwino Mariya, ngwino Mariya. Abana banjye, nimugire amahoro. Bana banjye, nimugire amahoro. Bana banjye, nimugire amahoro. Mbahaye umugisha mwese wa kibyeyi, umugisha ubatabara, umugisha ubakura mu makuba murimo, umugisha utuma muhora murangamiye Imana n'abamarayika n'abatagatifu, ndetse umugisha utuma muhora mundangamiye uko bwije n'uko bukeye, nk'umubyeyi wanyu urabasabira iteka. Dore aya masaha ndapfukamye rwagati muri mwe, nje kubigisha gusenga, nje kubigisha gusingiza Imana mupfukamye, nje kubigisha guhora munyura Imana, nje kubigisha abana banjye guhora muteze amatwi ugushaka kw'Imana, nje kubigisha abana banjye guhora murangamiye umwana wanjye Yezu Kristo wababaye agapfa akazuka akaba ari muzima. Nje kubigisha abana banjye kubaho mu gushaka kw'Imana no mu mugambi wanyu. Bana banjye, nongeye kubasaba mumbere hafi umwana nabashyize mu biganza, kandi mumube hafi, kandi mumube hafi, kandi mumube hafi, yaba mu bikorwa ndetse no mu isengesho. Bana banjye, ntacyo muzansaba ngo nkibime. Mbasabye kumvira umutimanama wanyu, mbasabye kumvira Roho Mutagatifu, mbasabye kumutega amatwi. Dore Roho Mutagatifu muragendana mu byo mukora ndetse no mu kazi muba murimo mu buryo butandukanye. Ariko bamwe muri mwe mufitemo ubwikunde, nyabuna nyabuna nimumenye kurekura, mwikwizirika ku by'isi no ku isi, mwikwizirika ku bitekerezo bibi byanyu, ahubwo bana banjye nimumenye kwigomwa ikiri icy'ingenzi, kandi mutekereze no kuri bagenzi banyu. Mwikwihugiraho, mwiba abanyamwigendaho, bana banjye. Ese ivanjiri y'uyu munsi murayizirikana? Murazirikana ivanjiri y'uyu munsi? Niba mwayizirikanye, irabasigiye iki? Igihe umwana wanjye azaba agarutse mu isi, muri cya gihe cy'urubanza rwa buri wese, abwira buri wese ibyo yakoze neza n'ibyo yakoze nabi, ese bana banjye muzisanga muri mu nzira umwana wanjye abifuzamo? Bana banjye, nimumenye kwigomwa, nimumenye kwigomwa, mumenye kwigomwa, kugira ngo mutegure ubuzima bw'ejo hazaza, aribwo bugingo bw'iteka. Mbahaye umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mukomere ku kwemera kwanyu, kandi muhore mumbereye indabo nziza, indabo zitagira amakemwa, kuva Yezu Kristo Umwami wacu. Bana banjye, mugire amahoro. Bana banjye, mugire amahoro, kandi musabirane bamwe ku bandi. Baragije impuhwe z'Imana n'urukundo rw'Imana.